Yesu ashimwe bene data, ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Muri kumwe na Pasiteri Leopold Hategekimana. Turashima Imana yaduhaye uyu mwanya mwiza wo kugira ngo tujye twumva ijambo ry'Imana buri munsi binyuze muri ubu buryo, kandi tunashimira buri wese ubigiramo uruhare. Rero ndashishikariza buri wese kujya agira umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, wo kumva ijambo ry'Imana, kuko ibi ari ibiryo by'ubuzima bw'umukristo bidutungira ubugingo. Uyu munsi rero twasomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abacamanza ibice bitandatu n'ibice birindwi, ndetse tunasoma mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 14. Amagambo y'Imana twasomye mu bacamanza atubwira inkuru z'Abisirayeli hamwe n'Abamidiyani. Atangira atubwira uburyo Abisirayeli banze kumvira Imana, Imana ibahagurukiriza Abamidiyani barwana nabo, barabatera mu gihe cy'imyaka 7, bababuza amahwemo. Ariko igihe kigeze Abisirayeli baza kwisubiraho, bumva yuko bagomeye Imana, bumva yuko batumviye Imana, bafata umwanya wo gusenga, baca bugufi, bajya imbere y'Imana. Imana yumva gusenga kwabo, irahaguruka yabahagurukiriza umugabo witwa Gideyoni kugira ngo aze ababere umucunguzi, ababere umutabazi. Gideyoni Imana ikimara kumuhamagara, yagize inzitwazo nyinshi, yumva yuko adakwiye gukora uwo murimo, yumva yuko adakwiriye bitewe n'umuryango yakomokagamo, ndetse yumva yuko ari umwana mutoya. Ariko iyo Imana iduhagurukije cyangwa Imana iguhamagaye, burya ibyo ngibyo Imana ntago ijya ibirebaho bene data. Imana ishimwe cyane. Amagambo yarushijeho kumfasha cyane, cyangwa yadufashije, ni ku murongo wa 14 w'iki gice cya gatandatu mu bacamanza, aho ijambo ryavuze ngo ni uko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana, ukize Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani. Ati, si njye ugutumye? Imana ishimwe cyane. Iri jambo rivuga ngo genda uko izo mbaraga zawe zingana, ni ijambo umukristo wese yagakwiye gutekerezaho, kuko hari abantu benshi bagenda bagira inzitwazo zo kumva ko batakwiye gukorera Imana bitewe n'abo bari bo, bitewe n'ibyo bafite, bitewe n'ubutunzi bafite, bitewe n'uko bangana. Ariko ibyo ngibyo ntabwo Imana ibirebaho. Imana ishimwe. Imana ntabwo ijya yita ku gihagararo dufite, ntabwo ijya yita ku miryango dukomokamo, ahubwo Imana ireba impano yashyize muri twe, ikareba ubutunzi dufite muri twebwe, Imana ikaduhagurutsa kugira ngo tuyikorere. Ko n'ijambo ry'Imana twasomye mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 14, uburyo tugomba gukoresha impano Imana yadushyizemo cyangwa Imana yaduhaye, harimo impano y'ubuhanuzi n'impano y'indimi. Uburyo abantu bazikunda n'uburyo abantu bazishimira, buri wese aba yumva yazifuza. Ariko tugomba kugira uburyo tuzikoreshamo kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere, kugira ngo Imana itorero rirusheho gufashwa. Aho ku murongo wa 12 bavuze ngo mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto ibice 14 umurongo wa 12, nuko rero namwe ubwo mushimikira kubona impano z'umwuka, abe ariko murushaho gushishikarira kuzunguza itorero. Imana ishimwe cyane. Izi mpano Imana iba yaradutoranije ikaziduha kugira ngo zirusheho kongura itorero. Imana yadutoranije, nawe Imana yagutoranije kugira ngo ugire umumaro mu itorero, ugire umumaro mu muryango, aho uri, aho ukorera, urusheho kugirira abantu umumaro. Imana ishimwe. Imana itoranya Gideyoni imubwira aya magambo kugira ngo agire umumaro mu Bisirayeli. Nawe hari umumaro Imana igushakaho, nawe hari icyo Imana igushakaho. Muri aya masomo yose twabonye muri ibi bice yo kumvira Imana, gutabaza Imana, uburyo bwo gutabaza Imana, kutisuzugura mu buryo Imana yaduhamagayemo, ndetse kudahutiraho tukagisha Imana inama nk'uko Gideyoni yabigenje, tugakurikiza amabwiriza duhabwa nayo, nibyo nifuriza buri wese kugira ngo arusheho kwegerana n'Imana muri ibi bihe, kandi Imana irusheho kuba umutabazi we. Imana rero ibahereze umugisha muri byose.